Niba ubyemeye. Yewe Nkunzingoma Telesphore, niko mbyemeye, Imana ibifashe. Imana iguhe umugisha. Nawe Masengesho Devota, Masenge, reba hano, usa n'urakaye n'ibyabaye, ntiwishimye. Imana iguhaye umugabo usa gutya none uri kureba hasi. Reba hano ubunezero bw'Imana. Nawe Masengesho Devota, wemereye imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo ko uyu Nkunzingoma Telesphore aba umugabo wawe. Mbese uremera inshingano zose umaze kubwirwa, kandi usezeranye kuzuzuza mu gihe cyose uzaba ukiriho n'umugabo wawe? Niba ari uko ubyemeye, bihamiriza imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo, uzamure ikiganza cyawe cy'iburyo, uvuge cyane uti: "Jyewe amazina yawe niko mbyemeye, Imana ibimfashemo." Yewe Masengesho Devota, niko mbyemeye, Imana ibimfashe. Imana ishimwe. Masenge, uzi abahungu batumiza imbere aha ngaha muri iyi paruwasi, nawe Imana irimo kugutegurira mu Nkunzingoma, kandi nta Imana iguhaye umugabo mwiza, nta mwenda usigayemo kabisa, asigaye nawe uzinanirwe. Imana ntabwo itagize. Nagira ngo rero ubone impeta, abazifite nababwiraga ngo murebe hano, n'ubu ngiye kubasaba murebane. Sinzi kuzitandukanya, ntabwo mbizi, ariko nizere ko muri kuzi kuzitandukanya. Izi mpeta rero mugiye kuzambikana muhamya mumaze kugirana. Turahera kuri Nkunzingoma, uramwambika impeta, umubwire uti: "Njyewe," uvuge amazina yawe, uti: "Nkwambitse iyi mpeta gusezeranya kugukunda no kubana nawe mu kuri nta buryarya." Nta kibazo, ndabizi ko ushobora no kubyibagirwa, ko ndagufasha, nta kibazo, sibyo? Uti: "Njyewe," uvuge amazina yawe, "Njyewe Nkunzingoma Telesphore, nkwambitse iyi mpeta gusezeranya kugukunda no kubana nawe mu kuri nta buryarya. Hari amatorero yemera ko wongeraho n'andi magambo, ariko twebwe ntayo, ntabwo tubikora hano. Twizera ko umwanya wose ukurikiraho ari uwawe, uravuga ibyo ushaka, uzakomeze kuzageza igihe uzabishakira. Hanyuma nawe Masenge, nawe ubivuge nyine ku ijwi riranguruye.